ndavuga nti ibi bigarasha ndabivumbuye ndavuga nti ndabivumbuye reka nze nange mbishyire ku karubanda reka nze nange mbitamazi reka nze mbitamazi by'ukuri hari abantu bazima ariko hariho n'ibipfu abo bantu bariho abo nibo bari badutaye mu rwobo abo nibo bari bashaka kudukoresha mu nyungu zabo batwereka yuko badukunze batwereka yuko mu by'ukuri bashaka kutugeza heza kandi bari kudukoresha mu nyungu zabo natwe bakagira ibikarito badukinga mu maso ntitubone maze bakatuyobya sha abo ngabo bari bagiye gutuma twiyica abo ngabo babaye imiheto maze batugira imyambi bakatujyana bakatwohereza hirya iriya bo bakisigarira sha abo ngabo narabavumbuye aka kanya nibo nje guta hanze mbabwire ibyo bankoreye mbabwire ibyo banjyanye uyu mutangiye mwumva hano bakunze ba The Future TV no muhungu wa Hakuzimana Rashid witwa Hakuzimana Jibril arimo arababwira iki nk'uko mutangiye mubyumva ari kugaragaza ubutindi bw'ibigarasha bitahwemye gushaka kubakurura bibaganisha mu murongo wabyo bibafatirana ngo kuko ngo bafite papa wabo ufunze bigashaka kubakurura bibaganisha ndetse bikanabakoresha mu nyungu zabyo kugira ngo aba bana bari hano mu Rwanda babavugire ibyo badashobora kwivugira bimwe bya wa muheto ushuka umwambi bitari bujyane cyangwa se bimwe tudahwe mo kubabwira byaho ngo umuntu aho atinya hatuma ikigoryi bakunze ba The Future TV rero nkuko mubibona aba bana batangiye kumenya ubwenge batangiye kugarura ubwenge bashingiye kukuba ibi bisenze by'ibigarasha byarageze no ku rwego ngo rwo kwizeza uyu mwana ngo passport na visa nkuko mubyumva ngo bamwijeje passport na visa bamwiba amadolari 150 munyumvire namwe aba batindi bafata abana nk'aba ngabo bakababeshya ubufasha bakababeshya urukundo bakababeshya ko babitayeho ariko gahunda ari ukubiba kwiba umwana nk'uyu nguyu wiga muri secondaire ufite umubyeyi ufunze udafite ubushobozi ariko bagakora ibishoboka byose bakamubeshya ko bamukunda ariko bagamije kugera gute kumwiba mwumve ukuntu Jibril avuga ubujura bw'ibi bigarasha tariki 27 z'ukwezi kwa 2023 nibwo abagabo bari hariya ibwota masimbi mu gihugu cy'Ububiligi muri Suède no mu Bufaransa biteranyije bakandira amafaranga bambeshya kunshakira pasiporo na visa ngo njye hariya hanze ngo mve mu gihugu cy'agatsiko ngo mve mu gihugu cy'amabande ndagenda nkora ubugende ndagenda ndihiringa amadolari yanjye 150 ndayabohereza urumva ko ari hafi ibihumbi hafi bigera muri 200 kubera ko nari mbizeye kubera ko hari ibyo banyerekaga kubera ibikarito bari baramumye mu maso mbohereza hafi amadolari yanjye 200 nari nayihiringiye muri biriya biruhuko twari mu biruhuko by'umwaka ushize bikuru nk'ibi ngibi abanyeshuri bavuyemo barangije bambwira ko bagiye kunshakira iki pasiporo na visa nagiye burayi nkava ngo mu ndiri y'abazimu hano i Kigali ngo nkava mu gihugu cy'icuraburindi banyereka ibimenyetso ngo by'uko rwose nzishwa nzafungwa ibintu nk'ibyo nanjye kubera yuko kuyoba bibaho no kuyobwa abantu bakakuyobya bikabaho baragenda bandira amafaranga bambeshya pasiporo na visa bakunze ba The Future TV ngira ngo murabyumva mw'abantu mwe ibi bigarasha nta rukundo bifitiye aba bantu bishaka gushora mu byaha nta rukundo nta kindi bigamije usibye kubiba urwango n'amacakubiri ndetse n'ubujura rinda nini ngira ngo murabyumva kuba bidatinya no kwiba abana bangana gutya bafite bari mu buzima butaboroheye kuko bafite umubyeyi umwe ufunze nawe bakaba baramushoye mu byaha nk'ibi ngibi bakaba bashakaga gushora n'aba bana
ariko nshimiye Jibril ko yatangiye kumenya ubwenge yatangiye kuvumbura ibigarasho ndetse akaba ari no kubyamagana mwabijura mwe rero mugurikira aho muhagarike kwiba abana muhagarike abantu bose ngira ngo Jibril ni isomo abahaye ngira ngo nawe yanaribaha Jibril hano akababwira ati mwitondera aba bantu abo nta rukundo bafite n'abanzi b'igihugu bashaka kugisenya rero Jibril urubyiruko rugenzi rwawe warubwira iki akakanye ibigarasha ibigarasha ariko reka mbabwire acyo nabwira abanyarwanda nicyo nabwira urubyiruko mwirinde ibigarasha mwirinde ababoshya babangisha ubutegetsi muzarebe nabo ko muzarebe ko bajya bazi Rwanda muzarebe ibyo birirwa bavuga mujye munabisuzuma ko biba muzarebe ibyo birirwa bavuga mubisuzume kuko kwari ibyo murebe ko biba mubone kwizera ibyo bigarasha hanyuma mu byukuri mwirinde nga bigarasha aho muri hose ngira ngo nanahe imana arimo mubashatse gushora ababana mubajya bagitware n'abandi mwese ngira ngo mwabyumvise ko Jibril avuga ko hano muhari ndetse no hanze arabagaya ati muri abatide muri bisamba kugeza naho mwiba umwana amadolari 150 muri abatindi babi abantu babamenye babamagane babirinde kuko nta kintu kizima muteze kugeza ku banyarwanda usibye kubangaza gusa ngira ngo bacyuma ni urugero rwiza barashowe babagira ibitangaza babagira ibikomerezwa babatumaho batinya ubu ngubu bacyuma bari hehe aba bitwa batoneste ubu ngubu bari hehe karaserorerwa gasakuza ubu ngubu bari hehe Idamange asiga abana bangaye hano yiyemeza gukorera naho Imana ubu ngubu ari hehe ayo bamushoyemo harwe yariye ubu ntiyari kwangara mu munyururu ngira ngo abana Jibril abagira inama nimutamenye ubwenge n'Imana izabihorera Kindiroje Marc Rutili de Future TV subscribe yanyu n'inkunga ikomeye.